Yewe usenga umukiza Felicien ndahiriye Rwanda ku mugaragaro. Yewe katikwa gashongore ndahiriye Rwanda ku mugaragaro. Perezida Kagame yabwiye abayobozi bashya barahiriye inshingano nshya ko uretse kuba ziremereye ariko zigomba no kujyana n'imico n'imyifatire. Icya mbere nagira ngo mbifurize akazi keza. Na kazi karemeye usibye ubwako ko karemereye kajyanye n'imico n'imyumvire na politiki y'igihugu cyacu. Ako kazi kagomba kugaragaza mu buryo bwo kuzuza inshingano zijyanye nako. Kurahira rero ntabwo ari umugenzo gusa. Kurahira bijyana n'iyo nshingano. Nibigomba kugaragara ku bayobozi igihe buzuza izo nshingano. Bityo igihugu cyacu nyine kikabigiriramo inyungu ndetse no kwihuta mu nzira turimo n'aho twifuza kugera. Nagira ngo rero ibyo mu gihe muzaba mukora ibijyanye n'inshingano zanyu bijye muhoramo bifite mu byo mutekereza bibayobora mu mikorere. Perezida Kagame yifurije imirimo myiza abayobozi barahiye, anabasaba kubakira ku bunararibonye ndetse anabibutsa ko inshingano bahawe atari nshya usibye uburemere bwiyongereyeho. Naho ibindi aho muvuye naho mugiye ni umurimo umwe, bari musanzwe mufite ibyo mukorera igihugu. Mu yindi myanya mwarimo ni imyanya yahindutse gusa ari ku inshingano ni ya yindi, usibye ko yiyongereyeho mu buryo bw'uburemere gusa. Nagira ngo rero mufatanyije n'izindi nzego twese dufatanije akazi kazakorwe uko bikwiye. Dr. Usengumukiza Felicien warahiriye kuba umuyobozi mukuru wungirije w'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB yari asanzwe akora muri iki kigo aho yari ashinzwe ubushakashatsi. Ni mu gihe kandi Rwagashongore wagizwe vice perezida w'urukiko rukuru rw'ubucuruzi yari asanzwe ari muri iyi mirimo y'ubutabera yagiye mu mwaka w'2006. Yakoze kandi mu rukiko rw'ubucuruzi kuva mu mwaka w'2008 kugera mu mwaka w'2019. Ibi Perezida Kagame yabigarutse mu kiganiro yagiranye na televiziyo ya NTV yo muri Kenya, aho yagarutse ku rugendo rw'impinduka mu kongera kubaka u Rwanda ndetse n'uruhare rwe mu gutuma igihugu uyu munsi giteye imbere. Perezida Kagame yavuze ko atewe ishema no kuba yaragize uruhare mu gufasha u Rwanda kongera kwiyubaka, akarurinda kuba igihugu kitagira icyo kigezaho, ahubwo akagifasha kugera ku iterambere aho nta muntu wabitekerezaga mu myaka 30 ishize. But I'm proud of, from my vantage point and from my responsibility and position. Ariko nirwa ishema no kuba bivuye mu nshingano zanjye mwanya ndimo naragize uruhare mu kubaka u Rwanda nkarurinda kuba igihugu cyakongera gutsindwa. Bitari n'ibyo kandi kikaba kiri mu murongo mwiza. Igihugu cyavuyeho nta n'umwe yatekerezaga mu myaka 30 ishize kuva mu 1994 natwe ubwacu hari imwe byadutangaje. 30 years ago from 1994 I think even ourselves some of the things have surprised us. Ikindi kinezeza umukuru w'igihugu ngo ni uko u Rwanda rwarateye intambwe igaragara mu myaka 30 ishize, aho abantu bashyize hamwe bakaba babayeho mu buzima bwabo uko bikwiye kandi bagaharanira no kwihuza n'ibindi bice by'isi. Perezida Paul Kagame yongeye gushimangira ko mu gihe cyose umutekano w'u Rwanda ubangamiwe nawe akwiriye gusaba uburenganzira bwo kuwurinda. In fact, let me tell you, I have said on camera several times
nafugiye imbere ya kamera ko mu gihe umutekano w'u Rwanda ubangamiwe nta muntu n'umwe nyenera gusaba uruhushya w'icyo icyo ari cyo cyose nsabwa gukora kugira ngo Abanyarwanda barindwe. Umukuru w'igihugu yavuze kandi ko iby'u Rwanda rumaze kugeraho uretse ko abanyamahanga bitangarira n'abenegihugu bwabo bibatangaza ariko bikaba byaravuye mu kwihangana n'ubwitange bw'Abanyarwanda. Umukuru w'igihugu yashimangiye ko ibyo byose iby'u Rwanda ruhera ruvuga ko rufite umutekano ku rwego rwo hejuru, ituze n'ubukungu burushaho gutera imbere. Perezida Kagame yavuze ko kandi iyo aryamye agira ibitotsi byiza kandi yifuza kugira umwanya uhagije wo kuryama agasinzira nyuma yo kurema igihugu cyari gisigaye ku busa, ariko uyu munsi kikaba cyubashwe ku rwego mpuzamahanga. Yewe Kadigwa Gashungure, ndahiriye Rwanda ku mugaragaro, ndahiriye Rwanda ku mugaragaro ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira Abanyarwanda bose akamaro, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira Abanyarwanda bose akamaro, ko nzaharanira umwe bw'Abanyarwanda, ko nzaharanira ubumwe bw'Abanyarwanda, ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe, ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe, ko nazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite, ko nazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite, nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko, nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko. Imana ibimfashemo, Imana ibimfashemo. Yewe usenga Umukiza Felicien, ndahiriye Rwanda ku mugaragaro, ndahiriye Rwanda ku mugaragaro ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira Abanyarwanda bose akamaro, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira Abanyarwanda bose akamaro, ko nzaharanira umwe bw'Abanyarwanda, ko nzaharanira ubumwe bw'Abanyarwanda, ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe, ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe, ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite, ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite, nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko, nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko. Imana ibimfashemo, Imana ibimfashemo. Banyacyubahiro muri hano b'inzego nkuru z'igihugu cyacu, namwe abayobozi mumaze kurahirira imbere yacu nk'uko uyu muhango wo kurahira ubisaba, n'imiryango yanyu n'abandi bari hano, icya mbere nagira ngo mbifurize akazi keza. Ni akazi karemeye, usibye ubwako ko karemereye, kajyanye n'imico n'imyumvire na politiki y'igihugu cyacu. Ako kazi kagomba kugaragaza mu buryo bwo kuzuza inshingano zijyanye nako. Kurahira rero ntabwo ari umugenzo gusa, kurahira bijyana niyo nshingano, nibigomba kugaragara ku bayobozi igihe buzuza izo nshingano, bityo igihugu cyacu nyine kikabigiriramo inyungu, ndetse no kwihuta mu nzira turimo n'aho twifuza kugera. Nagira ngo rero ibyo mu gihe muzaba mukora ibijyanye n'inshingano zanyu bijye muhora bifite mu byo mutekereza bibayobora mu mikorere, naho ibindi aho muvuye n'aho mugiye ni umurimo umwe, bari musanzwe mufite ibyo mukorera igihugu mu yindi myanya mwarimo
ni myanya yahindutse gusa ari ku inshingano ni yayindi usibye ko yiyongereho mu buryo bw'uburemere gusa nagira ngo rero mufatanyije n'izindi nzego twese dufatanije akazi kazakorwe uko bikwiye nta bindi byinshi ngomba kubabwira uyu munsi nibyo byo kubashimira no kwibukiranya gusa hanyuma muzagira akazi keza